Yesu ashimwe. Turabasubiza mu izina rya Yesu. N'umwanya wacu wo kumva ijambo ry'Imana no gusenga. Turabakira mwese mu izina rya Yesu Kristo kandi turashima iteka buryo Imana yaturinze. Imana ibane natwe muri umwanya kuko tuburaje mu ruko iteka. Reka abatuyobora mu kuramya no kwimbaza twese tufatanye turame witeka, twimbaza witeka, hanyuma tuze kumva ijambo ry'Imana. Imana imugishe. Ukisema
Imana yakugiriye neza, Imana yagaragaye mu buzima bwawe, Imana yakugiriye neza, ahantu Imana yakukuye, aricyo Imana yakoze mu buzima bwawe. Imana ni ukwizerwa, Imana nawe kashakna yakayadaraka rekete ibyo yacimo byose ntabwo byananiye Uwiteka. Imana yaraserutse, wataka Uwiteka, Imana yaraserutse. Imana nivuga nawe wavuguruza Uwiteka. Igihe Imana yafunguye nawe afunga, igihe Imana yazamuye nawe amanura, kuko yitwa Uwiteka Nyiringabo, Mana ikome, Mana itangaje, Mana ikora imirimo itangaje, Mana isumba byose, Muremyi w'ijuru n'isi, Muremyi ukome wambaye. Uvuga ijambo rimwe ibintu bikaba. Yekete uvuga ijambo rimwe byapfuye bikazuka. Yesu uracyari ku ngoma, Yesu uracyategeka, uracyari muzima.
turashima izina ryawe, turashima imirimo yawe, imirimo ikomeye wakoze mu buzima bwacu. Muri iyi minsi yose waraturinze, uracyakomeza kudurinda, uracyakomeza kutugira neza, uracyakomeza kuduha amahoro, uracyakomeza kutwitaho, uracyakomeza kutugira neza, uracyakomeza kuturwanirira, waraturwanira intambara nyinshi izo tuzi ntitutazi Mwana. Turashima izina ryawe ugira neza Mwana, turashima izina ryawe ugira neza. Yego Mwana, yego Mwana, umukozi umuhanga. Komeza ya ibyo ushaka byose ubimenye. Ushaka byose bimenywe na Yesu. Imana ibamugisha. Reka tumve ijambo ry'Imana. Turashaka kureba umunsi kubera iki tugira amahoro. Ari ibintu bituha amahoro, ari ibyo Imana ikora bikatuha amahoro. Kubera iki? Ari icyo Imana ikora ikaguha amahoro. Turacyakomeje murabizi uyu mwaka ni umwaka ukunda kuri n'amahoro. Amina. Turashaka gusoma Abacamanza. Turasoma Abacamanza igice cya 19 ya mu rugo. Wasoma aho uri, tukunda ijambo ry'Imana. Ari inkuru iri hariya nkuruza cyane. Abacamanza igice cya 19 watangira ku murongo wa mbere ukaranga igice cyose, ariko turafata igice kimwe gusa dusoma. Turatangira ku murongo wa 11 kugeza 20. Abacamanza 19 ariko dusomere. Bagera i Yebusi umunsi ukuze, nuko umugaragu abwira shebuja ati, ndakwinginze ngwino dukebereza aha tujye gucumbika muri uyu mudugudu w'Abayebusi. Ariko shebuja aramubwira ati, ntituri bukebereze mu mudugudu w'abanyamahanga utari uw'Abisiraheli, ahubwo twambuke dufate i Gibeya. Maze abwira umugaragu ati, ngwino twegere umudugudu umwe muri iyo, turare i Gibeya cyangwa i Rama. Nuko barakomeza baragenda, izuba ribarengeraho, bageze bugufi bw'Gibeya y'Abenyamini. Bakebereza aho bajya gucumbika i Gibeya. Agezeyo yicara mu nzira y'igihogere cy'umudugudu, kuko ari ntawemeye kubacumbikira. Nuko muri uwo mugoroba haza umusaza uvuye mu murima aho yakoraga, yari umunyagihugu cy'imisozi miremire Efurayimu wasuhukiye i Gibeya, ariko bene uwo mudugudu bari Abenyamini. Yubura amaso ye abona umugenzi mu nzira y'igihogere cy'umudugudu. Uwo musaza aramubaza ati, urava he ukajya he? Aramusubiza ati, turava i Betelehemu y'i Buyuda tukajya mu gihugu cyo hirya y'imisozi miremire ya Efurayimu. Niyo naturutse njya i Betelehemu y'i Buyuda, none ndajya mu nzu y'Uwiteka, kandi nta muntu wanyakiriye ngo ajyanirwe. Ariko dufite inganagano n'ibyo kurya by'indogobe zacu, kandi hariho umutsima na vino byo kumpazanya n'umuja wawe n'umuhungu uri hamwe n'abagaragu bawe, ntacyo dukeneye. Uwo musaza aravuga ati, shyitsa umutima mu nda, kandi ibyo ukeneye byose aba ari byo bibazwa, ariko mwe kurara mu nzira. Amen. Amina. Amina. Iyo ni inkuru nziza cyane. Tujye tumenya amakuru y'iwacu, amakuru y'ubwami bw'Imana ariya ni iwacu. Ariya mugabo yari Umunyayisiraheli, yari Umulewi n'abatambyi. Umunyayisiraheli so afite umudamu we, ashaka umugore w'i Betelehemu y'i Buyuda. Bukeye bavuga umugore aragenda, umugore agiye iwabo. Umugore yagiye agasambana akora amafuti, hanyuma bigera umugore avuga oya ngiye nitaye ngiye iwacu. Umugore agiye iwabo arawukana, agiye iwabo umugabo avuga oya ngomba kujya gushaka umugore wanjye. Umugabo afata abakozi dogobe, aragenda ajya gushaka umugore kuko yakunda umugore we. Aragenda irengagiza amafuti umudamu ariko reka ngende, ndifuza umugore yanjye ngiye kumusaba agaruke tuzatana. Aragenda agezeyo asaba databukwe,
sebukwe baraganira sebukwe aramubwira ngewe naje gufata umugore wanjye. Sebukwe aramubwira no rindira gato amasa burije reka tujye tumwe hanyuma uzagenda ejo. Bukeye aramubwira no rindira gato tena, rindira gato reka tujye tena uzagenda undi reka uruke ko misi yagendaga. Bigera nakora misi 6 oya ngomba kutaha umunsi umwe ariyemeza ngo no ngomba kutaha mumbe mugore wanjye ndagenda. Bakuko amasaha akuze turagenda afatiza kuko yari yemeje afata inzira arataha n'umugore we baragenda n'abakozi baragenda bagiye mu nzira uruvari mugabo umunya Israel umunya Efraim mu Murewe aragenda bagiye mu nzira mukozi aramubwira nyamara ari umugi uri hari hafi reka tugende ko amasaha yakuze reka tugende ari muri amugi tusabe batucumbikira ngo ya nabwo tujya mu mugi nabwo tuje mu mugi w'abanyamahanga ndivu tugomba kugenda mu mugi w'abanya-Israel agakondo kacu bene wacu we arazi aravuga ngo turashaka umugi wa bene wacu abo tusangiye kwizera abarokore avuga kandi aravuga ngo ari umugi uri Gibeya ni umugi Benyamini bari hariya Benjamin ubwoko Benyamini bari hariya so n'abanya-Israel akristo bari abacu bari ntacyo tutwara twagenda tukarira tushoboza bakatucumukira. Umukozi avuga nta kibazo baragenda bageze umugi ya bene wabo abo yizeraga abo yize ko dufite isano barize bashaka kunyakira yafite urumva afite shaka yo kugenda baranyakira baraneze agezeyo n'umutima wose n'expectation grand entendement agezeyo ararindira nta muntu wamwakiraga ari hagati y'umudugudu nta muntu wamurebaga nta muntu wamwakiraga. Bigeza nijoro umusaza umwe araza umusaza umwe yaruvuye nawe avuye kuhinga aragaruka avuga ko bwije muri hano muze bamwe nta kibazo reka turi hano tumaze igihe nta muntu watwakiriye nta muntu ucumbikiye c'est vrai dukomeze kuko yarababaye aravuga ati singezi iwacu kubene wacu nta muntu unyitaho ese nta muntu wamwitagaho bantu bose bamureba bibaye ko bari bajyana ntabwo bari bajyana bari bazo ariko bareba kure. Hanyuma uriya musaza aramubwira abwira umusaza ngo ntugire ubwoba twebwe dufite ubwatsi bw'indogobe dufite amazi dufite umugati ibintu byose icyo tukeneye gusa ni icumbi aho kurara gusa hanyuma mu gitondo tukafata inzira tukagenda kuko ngomba kugenda. Umusaza aramubwira oya kuko twese turabavandimwe twese abanya-Israel amucumbikiye nijoro. Hanyuma na niyo yari mu gice cya murongo 20 uwo musaza kuko amubwira nyuma yinjiye umusaza abwira uriya Mulewi aramubwira ngo shitsa umutima mu nda mukyongera peace rest in peace mu Gifaransa la paix gira amahoro impamvu za kugira amahoro nta kindi impamvu amusaba kugira amahoro nuko avuga kandi ibyo kene byose abe ari ngiye bibazwa. Impamvu ko mugira amahoro nuko ngewe ndaza kwita ku byo ukeneye byose. Niyo mpamvu gira amahoro you go and rest. Gira amahoro ibyo ukeneye byose ndaza kubyo. Ariko mwe kurara mu nzira akurara mu gasozi mu nzira gira amahoro ngewe ndaza kwitaho. Impamvu ushaka kugira amahoro nuko ngewe ndaza kwitaho ku byo ukeneye byose. So mugabo arinjira yinjiye n'umudamu n'abakozi byakurikiye nuko nijoro bari basinzire babona abantu baraje abaturanye abantu bose baraje batangira gusakuza batakubira nyine inzura musaza ngo sora abashitsi tuzi neza ko ufite abashitsi mu rugo rwa sora tukeneye uriya mushitsi mu gukora iki. Mu bindi bitabo commentaire bavuga ngo kuko bari bafite bari ubwoko bwibo basamanaga abagabo niyo babashakura uriya umusore nabwo basamye n'abagore sore na mugabo tukeneye uriya mugabo so bari abagome kandi ari ubwoko bwa Israel kandi yari umugi wa Israel aho kwitwara neza bayimukira uwabizeraga aravuga ngo no uriya mugeni n'ubwo no namushitsi wanjye hano ufite umukobwa mugabo aravuga ngiye ufite umukobwa w'isugi une vierge
Silvaje reka mbaye uriya mukobwa wanjye n'umugore w'umugabo, reka tubaye uriya mugore, mugende mukora ibyo mushaka byose. Baranga arakomeza aramuke, nyuma baraza kwemera, bemeye araba abaye uriya mugore n'uriya mukobwa, bakora ibyo bashaka byose ijoro ryose. Nyuma mu gitondo bajugunya uriya mugore, bamujugunya uriya mugore, bamujugunya umugore wawe, umugore we bamwangije ameze nabi. Mugabo ntacyo yavuze, fata umugore ko ameze kuko bamujugunye imbere y'umuryango, araterura ashira ku ndogobe aragenda, ntacyo yavuze, ariko ababaye umutima. Aragenda ageze iwabo aho ashitse, afata icyuma aramutema, atema umugore we, afata ibice yoreza kubira bwoko 12 ya Israel. Abanyesabwa niki kubera iki uriya mugabo yababaye, ni bande bakoze nabi kurya, so byazanye ibibazo kuko bumvishikura mugabo yababaye. Urumva muntu naniyo kibazo dufite mu barokore, dufite abantu bito mu barokore, uziko n'ubwoko bw'Imana, uziko n'inshuti zawe, uziko muvukana, musangiye kwizera, ariko barakwemukira, bakugira nabi, nibo bakugambanira. Urabizera, murakora nabo, sabta ushobo n'umuntu ku kazi, ariko mukase ngori byako uriya ukamubwira n'amabanga yawe, ukamusanga ko uriya tusangiye umuka, nyamara niyo kugambanira. Niki muri uriya mugabo yaje kujya mu gihugu, mu mujyi w'abanyamahanga, we yazi ko mujyi ubwoko bw'Imana bariya Kristo bariya nakibi bankorera, ariko nibo bamugire nabi. Abantu bamwe barahindutse, babaye inyamaswa, bataye agakiza kubera inyungu, kubera kwivanga. Benyamini in fact babaye abagome kubera kuvanga, bavanze cyane n'abanyamahanga. Buru ugendo uvanga n'abanyamahanga, ukavanga bigerano, ukibagirwa n'uriwe, ukatana imico myiza, ukatangiye kutwara nabi. Ariko kingenzi cyane, uriya mugabo yabwira umushitsi ngo tuza ibyo ushaka byose bimenywe nanjye. I'm gonna peace be to you, I will take care of all your need. However, do not spend the night in the square. Peace be to you, I will take care of all your needs. Muntu kubwira uyu munsi ngo I will take care of your needs. Ndaryama, shaka kuryama n'ingweto. Muntu umbwira ngo I take care of need, school fees abana banjye, uri shuri inzu, uri ibintu byose urangabure. Nta kintu wakora, uraruhuka. Niki gituma tuangayika? Siko tushaka ubuzima, siko tushaka muntu kubwira ndakuwa cyose kila kitu, no kugutamika ndagutamika. Uratuzi. Amen. Ariko kwabwira impamvu yavuze ngo ugira amahoro kuko ndaza kwitaho. Igihe Imana itari ku bintu byacu byose, itubwira ngo you relax, rest, have peace. Relax, rest and have peace. Nawe umunsi ashaka kubwira tuza. Birashoko mutima urahagaze kuko ari cyo wifuza, ari cyo keneye. Reka niyo ndimo twamutarinde, ibyo wifuza byose bimenywe n'Uwiteka, bimenywe na Yesu. Bimenye na Yesu, bibwire Yesu, anyuma wowe wakira amahoro y'Uwiteka. Amahoro y'Uwiteka atebe umutima wawe. Imana ko amahoro ngiye kuryama, ari umuntu witaho ku byanjye. Ibyo bibwire Uwiteka, ngiye kuryama. Ubwire Imana amahoro yawe. Na Imana yambwiye uriya musaza abwiye wowe genda uryame, urarushe, genda uryame. Mwene magambo genda uryame, nugiye kuba ibiryo indogobe zawe, nugiye kwitaho indogobe zimeze gute, abakozi baryamye, babona abo kuryama. Wowe icyo gusabye, relax, rest and have peace. Relax, genda relaxing uryame. Amina. Nawe ndakubwira tuza. Ibituma umutima wangara, urita kubyinshi, urashagara, tuza. Reka Imana kwa amahoro. Tusomekera ikindi gice, abacamanza. Nakunze abacamanza cyane, abacamanza 18 murongo wa mbere kugeza murongo wa 6. Judge chapter 18 verse 1 to 6. Muri iyo minsi Abisiraheli nta mwami bari bafite, kandi icyo gihe umuryango w'Abadani wishakiraga gakondo yo guturamo, kuko aribo bari batarayihabwa mu miryango y'Abisiraheli.
Abadani batuma abantu b'intwari 5 bo mu muryango wabo Bavisora na Eshitawoli bajya gutata igihugu kukitegereza. Barababwira bati nimugende mwitegereze igihugu uko kimeze. Baragenda bageze mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu kwa Mika bararayo. Nuko ubwo bari hafi yo kwa Mika bamenye ijwi rya wa musore w'umulewi, barahindukira baramubaza bati ninde wakuzanye hano, urahakora iki, uhafite iki? Arabasubiza ati nimwumve uko Mika yangiriye, yansezeranije ibihembo bumutambyi we. Bahera ko baramubwira bati turakwinginze usobanuza Imana ko tuzahirwa mu rugendo rwacu turimo. Uwo mutambyi arabasubiza ati nimugende amahoro, urwo rugendo mugenda ruzaragirwa n'Uwiteka. Amen. Hano ni inkuru isese cyane y'umutambyi. Uwo mutambyi yarafite impano. Yafite impano ariko ari mu bukene. Abantu baba ufite impano ukagira ufite umukene. Ufite amavuta ariko ukagira umukene. Ariko abandi bakabona impano iri muri wowe, bakabona kiri muri wowe, bakamuresha n'amafaranga, bakamugura. Mika n'abandi barareka tumugure. Bafata umutambyi bamuvanariye bamujyana mu gihugu cy'abapagani. Cyangwa nabo basengaga. Barabapagani bamujyana hariya ngo ajye bahanurira abe mutambyi wabo. Urumva aba mutambyi wabo, kandi mutambyi umuntu wabaga mutambyi kuko Imana yamushiraga ku mutambyi, kandi abantu babashiragaho. So wenyine kubera ubushobozi, kubera ubuzima, kubera kwishakira ubuzima, impano ye, kubera muhamagaro n'amavuta ye, agenda anyuma bana b'Israeli bamusanga hariya bumvise ijwi ya iriya si ijwi ya mutambyi, ni ijwi ya mutambyi turamuzi. Ye baba we 18 abantu twamushaka ahantu hose. Ye baba we uremwe muririmbi turashakaga yavuye mu kuririmba ibingibi batari ibingibi. Uriya si umukozi w'Imana tuba tuzi. So kubera impano agenda ava mu murongo ajyana. Ariko nawe yagiye abana b'Israeli baramusanga, baramusubiza, baramubwira bavuga uvu nimumve uko Mika abwira ko Mika yamuseje n'ihembo. Ubwoko bw'Israeli bari abantu bayiraka babwira mutano turakwingize udusobanuza Imana ko tuzahirwa mu rugendo rwacu turimo. Ubaza Uwiteka mu rugendo turimo niba tuzahirwa. Mu byo ndimo uzatera imbere, muri business ndimo bizagenda neza, ndi gusaba akazi bizagenda neza, ifiançailles ndimo bizagenda neza, iyi mariage ndimo bizagenda neza, aya mashuri ndi kwiga bizagenda neza. Twese reka mabwire, twese tujyana tukeneye assurance Imana, tukeneye Imana twemeze, tukeneye insurance of God, tukeneye ko Imana twemeze. Umve ko Imana irabwa ibyo urimo ndiyamwe nawe, Imana ikubwiye ibyo urimo ndiyamwe nawe. Nziko nubwo nakora ikosa Imana izaza imutabara ingire neza. Ariko ni muri mukino uziko Imana mukirimo ugira ubwoba. Niyo mpamvu usanga abantu bari kwirwanira, akayirwanira mu bintu. Erega kwirwanira bigaragaza ko Imana mbirimo, kuko urashaka n'imbaraga zawe. Nimba Imana imirimo ureka Imana ikabikora. So hanyuma bavuga ngo ese usobanuza Uwiteka nimba Imana tuzahirwa mu rugendo rwacu. Umutambyi arabasubiza ati urumva amavuta n'amavuta, nawe yagiye afite amavuta. Umutambyi arabasubiza ati nimugende amahoro, urwo rugendo mugenda muzaragirwa n'Uwiteka. So mugende n'amahoro, mugira amahoro mu rugendo rwanyu. Amen. Mugira amahoro mu rugendo rwanyu. Mu Kifaransa, le voyage que vous faites est sous le regard de l'Éternel et la paix. Le voyage que vous faites est sous le regard de l'Éternel. So urugendo murukora amaso Uwiteka ari kuri buzima bwanyu. Mumenye ko Uwiteka ko yagiye amaso Uwiteka n'ukuboko k'Uwiteka kurahari. Igihe amaso Uwiteka ari ku buzima bwawe n'ukuboko k'Uwiteka. Amaso Uwiteka bigaragaza n'ukuboko k'Uwiteka. Imana iri hamwe nawe. Imana ntabwo iza kureka, Imana ntabwo izasinza. Amaso irakanuye kukureba.
nta kintu kiza ribe nijoro kumanywa na nijoro, nta kintu cyagutera, nta kintu cyagukanga, nta kintu cyagutera ubwoba, kuko amaso y'Uwiteka ari hejuru y'ubuzima bwawe. Amen. Niyo mpamvu tugomba gushaka Uwiteka, niyo mpamvu tugomba kwegera Uwiteka aho kwirwanira, reka Uwiteka. Amen. Abantu benshi bakora ibintu hanyuma ukaza kubaza Uwiteka nyuma, oya deja wakomeretse, deja wababaye, deja warahombye muri business watagiye, ntabwo wabajwe Uwiteka, ntabwo yagisha Uwiteka nyuma, warababaye, warahombye, hanyuma utangiye kubaza Uwiteka, ubaye casualty. Nubwo wajya usaba bagufashe, ariko uba ufite deja scarf, uba ufite cicatrice, ariko ikomere uba ufite. Nyamara Imana yari kukurinda cicatrice, yari kukurinda gukomereka, yari kukurinda cicatrice, ukumva Uwiteka mbere yo gutangira urugendo. Imana yari kukurinda cicatrice, ariko ufite cicatrice izagumayo. Ari amakosa twakoze mu buzima bwacu, kuko twiyemeje twigiye mu bintu byinshi cyane, ari byo twinjiyemo ndani, twari Uwiteka hamwe natwe, ugakomereka ukababara. Ariko nubwo Imana ikugarura nyuma, ariko nubwo ugaruka Uwiteka, ariko ntabwo bihanagura, ntabwo wibagirwa kubabara, ntabwo wibagira inkoni wahuye nawe mu nzira. Amina. Ntabwo uzakomeza ureba, uziko narakomeretse, uziko ufite inkovu, hano ufite inkovu, Yesu ufite inkovu, ufite inkovu kuko ari igihe kimwe wanze kumvira, wiyemeje ujya mu nzira ukora ibintu bitari byo. So abangaba bo biyemeje kubaza Uwiteka, turifuza kugenda, ariko reka tubaze barize Uwiteka. So avuga ngo le voyage qu'on fait sous le regard de l'Éternel. Hanyuma avuga, the Lord be with you, watch over you. The Lord be with you, watch over you, guide you in this mission. Imana izabarebera muri urugendo, muri mission, kuko Imana izabarebera urugendo. Ni mugende amahoro, mugire amahoro. Impamvu tugira amahoro, cyambere navuze ngo impamvu tugira amahoro nuko Imana itubwira ngo Imana itaho ku byacu byose, Imana itaho ku byo dukeneye byose. Igihe Imana itaho, niyo mpamvu tugomba gushaka Imana itaho ku byacu byose, tubimenye n'Uwiteka, hanyuma tukagira amahoro, kuko igihe Imana itaho ku byacu byose tugira amahoro. Icya kabiri, igihe tugishaka Imana tugira amahoro, igihe uwundi muntu ari kurebera ubuzima bwawe, igihe uwundi muntu ari maso kuzura ubuzima bwawe, ari kukurebera, ari kugufasha. Nabenze mu Cyongereza, we have peace when someone is watching over you, over your life. Dufite amahoro igihe undi muntu ari kurebera ubuzima bwacu, ari kutwitaho. Nous avons la paix quand quelqu'un regarde, prend soin de nous. Guide us igihe umuntu ari kutuyobora. Protecting us igihe umuntu ari kutuproteja, umuntu ari kuturinda, umuntu akubwira genda nakurinda. Igihe uga amaso Uwiteka hejuru, Imana ngo mugende ndi kubarinda, wowe icyo ukora ndagenda. Imeze umwana arazi ko umubyeyi yari yavuye, aragenda, ashobora no kutuka umuturanyi, ashobora no kubwira umuturanyi nabi, kuko azi ko papa ari hafi yanjye. Papa ni boxer, nyamara ntabwo uzi no gutera ifunsi, nyamara nambara gufite naho, nyamara uri umunyabu, ariko umwana arakwizeye. Impamvu Imana umwana aratekanye, afite amahoro, kuko azi ko papa ari ku ruhande rwawe. Nawe reka kubwira, Imana ivuza tube nk'abana, utuze, ugira amahoro mu mutima wawe, ibyo urimo byose, ariko bimenye n'Uwiteka. Cya mbere, Imana ikubwira utuza. Cya kabiri, ubwira Imana, ese muri ibi ngibi turi hamwe? Kuko Imana ikubwiye ngo muri ibi ngibi turi hamwe, uraruka. Ariko Imana ikubwiye ngo Imana icecetse, komeza. Imana ikakubwira abo bazi ko Imana yacecetse, komeza ubaze Uwiteka kugeza aho Imana ikubwira icyo kubwira. Igihe Imana ikubwiye ikintu, ariko Imana icecetse, komeza rindira kugeza aho. Guceceka ku Imana, nashaka ko Imana nakwitaho, Imana ikwitaho. Maybe ntabwo uraba tayari kwakira igisubizo cy'Uwiteka, kuko ari ibyo uracyagundiriye mu buzima bwawe, aracyo uracyashaka, ari inzira cyakomeza kukurikira, ari business ubona ko byakubyara inyungu, nyamara icyo Imana avuga ngo iyi ngiyi uzatangira bizayitinga vuba bizamuke, hanyuma uzahomba. Nyamara Imana ishaka kukuyobora. Sorry Uwiteka. Imana tugira amahoro igihe ari undi muntu utwitaho, witaho ku buzima bwacu, uturinda. Igihe wumva ufilinga, wumva presence y'Imana hafi yawe,
na niyo mpamvu yabwiye ngo mutuze mu rugendo mugende n'amahoro. Kubera iki? Imana izaba nawe. Amen. Reka mbwire umuntu wese mu rugendo, twese turi mu rugendo, nange ni mu rugendo, twese tujya mu ijuru. Ariko muri rugendo turimo umunsi ku wundi tugenda dufata ibyemezo mu buzima bwacu. Hari ibyemezo ushobora gufata, hari umuntu ushobora gusunika gufata icyemezo mu buzima bwawe. Ugomba kuba ese witeka uri hamwe nange muri icyemezo, mu byo ushaka gukora ese ndi hamwe nawe. Hari abantu bafata ibyemezo kubera ko kirere kisa, ko yumvisha neza cyangwa se ababaye. Reka tureke witeka tuyobore, akuha amahoro mu buzima bwawe. Kuko igihe uzi ko hari undi muntu uri ku ruhande rwawe arakurebera, biragufasha kuko ntabwo nawe agutera, ugenda utekanye. Tu entreprends un voyage avec la paix. You start a journey with peace because there's someone is watching over you. There's someone guiding you. There's someone is protecting you. Il y a quelqu'un qui te protège. Il y a quelqu'un qui te guide. Il y a quelqu'un qui a le regard sur toi. Et Imana, sinzi, nifuza twese dushaka Imana. Niyo mpamvu dukomereka, niyo mpamvu tubabara, niyo mpamvu dutsinda. Mu Zaburi 23, Imana reka n'umwungeri mwiza, Imana n'umwungeri mwiza ituyobora amazi meza. Imana izaho amazi meza, wowe ntabwo ushobora kuhamenya kuko hariya n'amazi meza, nyamara urebesha amaso yawe. Reka Imana ikuyobore, kandi igihe Uwiteka uyoboye aguha n'amahoro. Ikituha amahoro nuko Imana ituyobora. Reka dusome umurongo Abalewi igice cya 26, umurongo wa 3 kugeza ku 6. Nimuhora mwumvira amategeko yanjye, mukitondera ibyo nategetse mukabyumvira, nzajya mbavubira imvura mu bihe byayo, ubutaka buzajya bwera imyaka yabwo, ibiti byo mu mirima bizajya byera imbuto zabyo. Ihura ryanyu rizageza mu isarura ry'inzabibu, iryo sarura rizageza mu ibiba. Muzajya murya ibyo kurya byanyu muhage, mube mu gihugu cyanyu amahoro. Kandi nzaha igihugu kugira amahoro, muzaryama ari ntawe ubateye ubwoba, kandi nzamaraho inyamaswa z'inkazi, kandi inkota ntizanyura mu gihugu cyanyu. Amen. Amen. Murumva hariya ni isezerano. Nimwumvira ijambo ryanjye, nimukurikiza amategeko yanjye, nimushaka muzanywa amazi muzahaga. Umurongo wa 6, kandi nzaha igihugu kugira amahoro, igihugu cyawe nzabaha amahoro. Muyanywa n'ubuzima bwawe, umuryango wawe nzabaha amahoro. Muzaryama nawe abateye ubwoba. Uzi kuryama, uzi ko nawe agutera ubwoba, uryama nk'umubebe. Muzi impamvu ababebe aryama neza? Kuko azi ko ari umama n'uriye ku ruhande rwe. Ariko uzi ko aryama azi ko umujura aza kumutera, ntabwo aryama. Urikanga buri kanya, baraneye, bajura bayinjiye, kuko uri kwikanga ko baramutera. Ariko iyo ushaka, reka ukurikiza amabwiriza y'Uwiteka, Imana iguha amahoro. Kuko igihe Imana iguha amahoro, uraryama nawe agutera ubwoba. Kandi nzamaraho inyamaswa z'ikazi, kandi n'inkota ntizanyura mu gihugu cyayo. Nzamaraho abanzi banyu. Inkota ntabwo uzagira intambara, so uzagira amahoro. Uzaryama ugira amahoro mu buzima bwawe, uzakora ugira amahoro. Ushaka kugutera kuko wubahiriza amategeko y'Uwiteka, ugutera mu kazi, ukurwanya, utikura, ukora ibintu byose, ukugambanira, ntugire ubwoba. Wowe ushaka gukurikiza amategeko y'Uwiteka, uko benga Daniyeli gukurikiza amabwiriza y'Uwiteka, ibindi Uwiteka kurwanirira. Imana gusema ko inkota nizanyura mu gihugu cyawe, ntabwo uzakurwanya, uzagira amahoro. Mucyongereza, I will give peace in the land, and you shall lay down, and no one will make you afraid. And I will remove evil animals out of the land, neither shall the sword go through your lands. I remove evil animals. Ari sasa shakubwira umuntu
muri umwanya w'ukundeba ari inyamaswa ari ibintu byaguteye. Inyamaswa n'ibitero abantu barakugambanira, abantu bakagutse baragutera bakubuje amahoro. Uyu munsi shaka Uwiteka, tuza mu Uwiteka, ureke Uwiteka kwa amahoro. Ndakubwira mu izina ry'Uwiteka, Imana izakubwira amahoro, iraza kuba amahoro. Ziriya nyamaswa abantu bagutera, bariya abantu bose ubona bagutera bakugambanira, minsi mikeya ntabwo uzababona tena kubonerwa, bazagenda. Kuko Imana utuze mu Uwiteka, Imana ikuba amahoro, Imana itewe kuzira nyamaswa, Imana iziruka nyamaswa. Amen. Nyamaswa. I remove evil animals out of the land. God is going to remove evil animals. Dieu va enlever tous les animaux sauvages de ton voyage, de ta vie. Imana izakubakura kugira ngo ukomeze uryame neza. Imana izakubakura kugira ngo ukomeze uryame neza, ukubwe neza, ukore neza, utere imbere, ubibe usarure kugira ngo utere imbere. Niyo mpamvu Imana ishaka kubakura mu buzima bwawe. Imana ishaka kubakura mu bibi. Igihe Imana ikubwiye ngo ndakurwanirira, ugira amahoro, ngo reka ngiye ukore, reka ngiye ukore, ndakora ntuje, ndakora ntekanye, ndakora mfite amahoro kuko hari umuntu uri kumurwanirira. Muzi intambara zingahe Imana iturwanirira? Umunsi umwe ni gusenga Imana ndikubaza mateka, ariko Imana ndashabana niyo muzi intambara nyinshi, muzi intambara zingahe barwanirira? Arizo muzi, arizo mutazi barwanirira, ukabona gusa ibintu byaciye mu bintu byagenze neza, nariko ntabwo ubizi, ntabwo uzi abakurwa, ntabwo uzi bamareka bakurwa, ntabwo uzi intambara yabaye. Wowe urabona gusa ibintu bikoze, ibona biri gusa, ariko ntabwo uzi ibyo Imana ikurwanirira. Amen. Ari byo Imana ikurwanirira. Uyu munsi aho gushaka ubufasha handi, garuka ku Uwiteka, tuza mu Uwiteka, tekana mu Uwiteka, ubariza amabwiriza y'Uwiteka, Imana iguha amahoro. Murongo wa nyuma dusoza, Kutegeka kwa 2:19, murongo wa 18 cyangwa se 19. He kugira uwumvise amagambo ya wa muvumo ngo yirarire mu mutima wati nzagira amahoro nubwo ngenda umutima unangiye, akarimbuza abahehereye nabumye. Amen. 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 Hallelujah. Mu Kifaransa ni 19, mu Kinyarwanda ni 20, 18, mu Kinyarwanda 18, mu Kifaransa ni 19. Kugira uwumvisha amagambo ya muvumo ngo yirahire mu mutima we. Muvumo ari beaucoup plus casse ibyo mwarayi. Kugira umuntu wirahira akarahira ngewe ntacyo nzaba, akavuga mutima ngo nzagira amahoro nubwo ngenda no mutima wawe nangiye, akarimbuza abaherere n'amuntu. Que personne ne se dise, ne se glorifie dans son cœur et ne dise j'aurai la paix, même quand je suivrai les penchants de mon cœur. Nagira umuntu uvuga ngo nzagira amahoro nubwo nkurikiza umutima wanjye, nubwo nkurikiza ibyo nshaka, ati bareke. Ntabwo uzagira amahoro. Hari abantu bakunda kwinangira, abantu banga kumvira Uwiteka, hari abantu bakunda kumvira ryari ko ngewe mfite logique, muri logique ibintu, muri bon sens, bon sens. Reka Uwiteka wenyine akuyobore, Uwiteka kwa amahoro, Uwiteka kutugereza. Ndangiza subiramo gusa gusoza, ari byo Imana ikora kugira ngo tugire amahoro. Cyambere twavuze icyo Imana ikora kugira ngo tugire amahoro, Imana yitaho kubyo tukeneye byose. All our needs, all our needs. Ura musaza abwiye ura mugore w'ingo, tuza shira mutima mu nda, ibyo ushaka byose ndakwitaho. Wowe icyo gusaba gusa peace. Nawe ndakubwira tuza gira amahoro. Uwiteka arakubwira ngo ibyo ushaka byose, ibyo wifuza byose bimenye nawe. Uwiteka ugira amahoro. Relax, rest and have peace. Nawe bikubwira uyu munsi tuza. Banyirukanye mu nzu bimeze nabi, muri bisi akazi ntabwo kari, muri bisi kugira ngo ubone akazi ukeneye lobbying. Reka kubwire, aho gushaka lobbying, shaka lobbying muri Yesu. Isystem pastor nakusi system yo mwisi, system mwisi ugomokene uri muntu akuvugira. Reka Uwiteka akuvugire. Esther
hari umuntu wamuranze usiba Uwiteka, nta muntu wagiye kumuvugira usiba Uwiteka. Imana yaguciye inzira. Even a foreign land, God can make a way for you. Imana kugira inzira. Cya mbere tubuza, kuko Imana ari umuntu witaho ku byo ukeneye. Cya kabiri, tugira amahoro kuko ari umuntu urebera ubuzima bwacu, ari umuntu uturinda, ari umuntu utuyobora, umuntu uba hafi yacu. Ari kuba k'Uwiteka ku ruhande rwacu, kuba k'Uwiteka ube ku ruhande rwacu, utuze. Be sure, ube wize neza ko ibyo ndimo Uwiteka ari hamwe nanjye. Uwiteka uko ari hamwe nanjye, ndatuza. Ndaryama n'inkweto, ndaryama ntuje, kuko Uwiteka ari hamwe nanjye. Kuko biguha amahoro. Ariko igihe uzi ko Uwiteka ntabwo ari hamwe nawe, ntabwo ugira amahoro. Cya gatatu, Imana irakwiha isezerano. Ugira amahoro, ubariza amategeko y'Uwiteka, ushaka Imana, Imana izakura inyamaswa zose n'inkota mu gihugu cyawe. Uzarya mufite amahoro, kuko Imana igiye kukurwanirira, Imana igiye kukubwira neza. Reka dusenge sohoza. Mana yacu, Imana mwiza, ari byinshi dukeneye, ari byinshi twifuza, kuko turacyari mu isi, turacyafite umubiri ukeneye ibintu byinshi cyane wifuza, dufite imiryango, ubuzima. Ariko Mana, turifuza ibyo dukeneye byose, ibyo twifuza byose bimenywe nawe. Wowe utuha amahoro yawe, utuhe gutuza muri wowe, utuhe gutuza muri wowe Mwami. Ibyo umuvandimwe wanjye ushikira wanjye akeneye byose bimenywe nawe. Umuha amahoro yawe, amahoro uta byose atembe umutima wawe Mwami. Utuze imitima yacu n'amahoro. Natwe Mwami, tube nguriya musaza, uriya mulewi bamubwiye, shira umutima mu nda, natwe dushire umutima mu nda Mwami. Tutuze, turuhuke Mwami. Uri kwitaho ku byacu, uri kwitaho ku matorero, uri kwitaho ku gihugu cyacu, uri kwitaho Mwami ku miryango yacu, bana bacu, uri kwitaho Mwami ku buzima bwacu, uri kwitaho kuri sante. Tutuze Mwami. Mwami, tukubwiye byose Mwami, ukomeze utugire neza. Reka Mwami urebere ubuzima bwacu. Oh Mana, turifuza gushaka amaso yawe, turifuza kutangira ikintu icyo ari cyo cyose hamwe nawe Mana. Tube twize neza no kumaro yawe hamwe natwe. Reka kubaho kwawe kubane natwe Mwami, kuko ugiye kubaho kwawe kuri hamwe natwe, presence yawe natwe Mwami, turatuza, turatekanye. Kuko Mwami, nta kintu cyatuvagira, nta kintu cyatutera ku manywa na nijoro, kuko uzatuyobora, uturinde, utwereke inzira, utugire neza. Mu ntambara turi gucamo Mwami, intambara abana babo bari gucamo Mwami, reka ubarwanire, kuko wabwiye ngo ryama, uzaryama, ubariza amabwiriza y'Uwiteka gusa. Reka tubarize amabwiriza byawe, reka tukumvire Mwami, reka dushake amaso yawe, tuturize muri wowe Mwami, hanyuma utuzure amahoro, turyame dufite amahoro, turyame dutekanye, kuko niturinde Mwami abajura, nitugire ubwoba Mwami, nituhagarike imitima ngo baradutera, kuko Mwami zina nyamaswa uraza kuzirukana, uraza kura inyamaswa, uraza kura intambara zose n'inkota, abaturwanya bose, abatugambanira, abatugira nabi, abatutega iminsi Mwami, bose uraza kubakuraho Mwami, uraza kutugira neza. Turashima izina ryawe Mwami, komeza utugire neza Mana. Turifuza gukomera muri wowe, turifuza kuruhukira muri wowe. Reka amahoro yakomeza atema imitima yacu Mwami. Tuzamuye izina ryawe, gira neza abana bawe, basabe umugisha Mwami muri iki cyumweru, ubaye umugisha utagabanutse, ubagire neza, ubiteho ku byariko Mwami. Mana, urwaye umukize mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, ubabaye umunezeze, reka umunsi n'umunezero mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Mwami. Ufite ikibazo kimuremere Mwami, reka umuhe kuruhuka muri wowe, umwiteho we aruhuke, umwiteho aruhuke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Turahagarika intambara zose abana bawe, ubuzima abana bawe mu kazi, mu buzima bwose, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Reka abana bawe baruhuke, ubarwanire Mwami. Turashima izina ryawe, ugira neza, sabe umugisha abana bawe bagire neza. Reka Mwami icyubahiro cyose kikugarukire, reka amahoro akomeze ateme mu buzima bwawe, ni mu izina rya Yesu Kristo Imana yatusenze, amen. Imana ibahe umugisha, murakoze kandi mugire icyumweru cyiza cy'amahoro mu izina rya Yesu, amen.